Iyo umwumvise mu bintu nka biriya nawe ubwawe ku mutima wawe hari ikintu kinini cyane bigukoraho njyewe impamvu ni uko byanyuzeho cyane nsa nk'umuntu mu minsi ya mbere wabaye nk'uwuhungabanye kubera kwibaza ati nanjye nakabaye naragiye ariko mu gihe nagiye nanjye reka nzajye njya kwiyumvira basi numve n'ukuntu Kazungu avuga ukuntu yicaga yaryaga abantu n'iki kubera ko nanjye numva ko nakabaye naragendeye muri ibyo ngibyo njyewe ntago mbyita kumucika kuko ntago nigeze njyana nawe mu nzu ngo wenda njye mucike ngende ariko mu by'ukuri byenda gusa kuko nanjye bitewe n'uko twahuye tukaganira umwanya muremure akanansaba ko tujyaniwe mu rugo gusa njye nkabyanga urumva nanjye nabifata nk'uko ntago namucitse donc njyewe ego mwarahuye umwanya muto mujyana ibiganiro nk'ibiganiro mwari mufitanye ari muto pe ni munini twagiye tubana umunsi ku munsi aza kunsura ariko Rwanda of course nzika cheketu isabiza kina nabana ukina nabanyana mwakamushya kuri twa rero kanake nzabane meze neza nta kibazo twize ko nabadukurikiye mu meze neza umwaka butangiye neza urebye nta kibazo bitewe nuko nasoje umwaka neza birumvikana undi nawe nje mu meze neza umwaka washoze wa 2023 hari byinshi byavuzwe hari ahantu henshi wagiye ugaragara hari imbogamizi zinshi wagiye uhura nazo umwaka washize uzawibukira kuki cyangwa utekereza iki kuba ugeze muri uno mwaka hari byinshi wagiye ucika nk'uko ahangaha turi nibyo tugiye kuganira hari icyo duteranyije hano umwaka ushize mfite byinshi natekerejeho mfite byinshi nagiye nyuramo ariko ibyo byose mu by'ukuri ntago nyibiha agaciro cyane icyo ngomba guha agaciro ni uyu mwaka nangiye ariwo mfitemo n'ingamba zo gukosora ibyo ntakosoye mu mwaka ushize ibyo nabonye byo ni byinshi haba n'ibyo mba ntifuza kongera no kubona uri bamwe mu bakobwa wenda bagiye bacika Kazungu Denis nk'uko turi ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge urubanza rurasubitswe ruzimirwa ku itariki 12 z'uku kwezi aho Kazungu yaregwaga ibyaha bigera mu 10 bongeyeho ibyaha 2012 ariko yasabye yuko atakura uno munsi azabona kuri 12 kandi bari babyitabiye Kazungu Denis baramucitse niba ubona ko wa mwaka baramucitse kubera imana ubu nguri hano utekereza iki bigenze bite kuba urukiko rwabarusubitse kuko twe tuzi ko saa 5 aribwo aza kuburana n'abanyamakuru benshi bahagaze ahanga utekereza iyo mpamvu ko we yifata umwanzuro cyangwa abonetse umwanzuro ko bati ni kuri 12 twe tuzi ko ari uno munsi buriya ibintu byose biba bifite impamvu hari impamvu buriya nyine bibaye ngombwa ko basubika rero nanjye niyo mpamvu nari naje anga bitewe n'uko njye niyemeje ko ahantu hose Kazungu azaba ari buburanire nkamenye ntabwo nzahabura kubw'umwanya nzaba mfite niyo naba nawe ufite nzawiga ntabwo nzigera mabura ikindi cyo gucika Kazungu buriya njyewe ntabwo mbyita kumucika kuko ntago nigeze njyana nawe mu nzu ngo wenda njye mucike ngende ariko mu by'ukuri byenda gusa kuko nanjye bitewe n'uko twahuye tukaganira umwanya muremure akanansaba ko tujyaniwe mu rugo gusa njye nkabyanga urumva nanjye nabifata nk'uko ntago namucitse donc njyewe ego mwarahuye umwanya muto mujyana ibiganiro nk'ibiganiro mwari mufitanye ari muto pe ni munini twagiye tubana
umunsi ku munsi aza kunsura ariko finally biba ngombwa ko nge nagera iwe ariko nabyarabinsabye. Mimwe mu biganire wenda mwaganiriye uvuga ati iyo bimenya sine kuganira na bino biganire nk'ibiye bitari byo wenda watanga. Oya nta kintu kidasanzwe twaganiriye, ikintu twaganiraga nyine nuko yahindura ubuzima bwanjye gusa nta kindi. Uhindura ubuzima se niwe witeka? Nanjye ubwo nyine urumva iyo umuntu azanye ibintu by'amafaranga cyane cyane kuba bazi ko ngo abakobwa dukunda amafaranga ego ari nacyo njye cyanamfashije buriya njye mu bakobwa akunda amafaranga cyane ntago mba ndimo kuko nanjye mba mfite ibintu mu mwanya munini cyane kuruta uko mu mwanya undi muntu. Abantu bose azaba yaje kuburanira doko ahangaha byari kuburana mu mizi ibyakurikiranyweho ariko nanone yari yaremeye ibyaha byose aba ati kivuga ni icyanyu izamu ni iryanyu umupirano wanyu ariko hari impamvu wenda urukiko rwashatse ko yaburana mu mizi kubera iki uvuga atanu hose azaburana nzamuhari dusobanuye mu magambo arambuye n'abadukurikiye bamenye. Oya impamvu ngiye mvuga ngo ahantu hose yaburanira mbaye ari ibishoboka nabamare cyangwa niko mbishaka kuba nabamare nta yindi mpamvu ni ukugira ngo ngiye umuntu twagendanye twasangiye koko ajya aburana numve neza koko ewa nakomeza kwemera biriya bintu yakoraga cyane cyane ko yumva nkanjye nk'umuntu twaganiriye twabanyeho nubwo nago twabanye mu nzu ariko nago mvuga kubana mu nzu nk'umuntu muba mwaragendanye iyo umwumvishe mu bintu nka biriya nawe ubwawe ku mutima wawe hari ikintu kinini cyane bigukoraho. Ngewe impamvu ni uko byanyuzeho cyane nsa nk'umuntu mu minsi ya mbere wabaye nk'uwo wuhungabanye kubera kwibaza ati nanjye nakabaye naragiye ariko mu gihe nagiye nanjye reka nzajye njya kwiyumvira basi numve n'ukuntu Kazungu avuga ukuntu yicaga yaryaga abantu n'iki kubera ko nanjye numva ko nakabaye naragendeye muri ibyo ngibyo. Hari abavuga ati Kazungu bira ntabwo abikoraga wenyine wenda hari abandi bantu bari bari kumwe hari amakuru wenda yahishe urabivuga iki? Ikindi cya kabiri ni irihe somo wenda ku bakobwa dukurikiye cyangwa ku giti cyawe wakuyemo kuko abakobwa muri ino minsi uravuga ati bamwe bakunda amafaranga nanjye nkunda amafaranga nubwo hari ibindi mba nikorera ni irihe somo mwavanyemo unatubwira kuri ibyo? Kazungu ntabwo nanjye nahamya yuko yaba akora wenyine uriya muji ashobora kuba afite abandi bantu bakorana nubwo nta muntu ubizi ariko nanone ntabwo uriya muntu yaba akora wenyine icyo sinyitinda kuko ntabwo nyifiteye gihamya noneho isomo rero njyewe naba narakuyemo ku giti cyanjye isomo nakuyemo ni ukujya ubanza kwitondera umuntu muganira uwo ari we cyane cyane ko ubu ngiye nsigaye nanga abantu bagira utugambo twinshi cyane turyoshye urumva bashaka kukwiyegereza cyane ako kanya umuntu ntimuramarana igihe ariko araje umunsi wa mbere wa kabiri atangiye kukwizeza ibitangaza arakwereka ko ari umuntu mwiza mbese ari marayika ego uburyo namubonaga rero n'undi muntu wese waza mu iyo shusho nahita mubonamo nk'akazungu abantu baza ari indyarya bigira indyarya ari abantu beza bashaka kukwereka ko ari abantu beza umva ari nk'abari umuntu w'imana. Oya mujye aba bakobwa bajye babacungira kure ko ngeho ni umwanzuro nari nsanzwe mfite n'ubundi kabisa ntabwo njya mpfa guhubuka n'abandi bakobwa rero nabagira inama yo kutajya bahubuka. Abakurikira Jibi Rwanda ndetse na Kigali News 25 hano hanze hari icyo umukobwa avuga ati Kazungu yishe abantu nanjye nzapfa ariko amafaranga nzakomeza nyakorere cyangwa ntandaza amagara yanjye kubera gushaka indonke z'amafaranga kubera hano hanze Kigali mu Rwanda hari icyo bita inzara kubera ati n'ubundi nzapfa abo bavuga ati n'ubundi nzapfa najya gusura umujyama akanyica byagenda gutya bikagenda ukundi kuntu urabavuga icyara abakobwa bihebye muri ino minsi abo bakobwa babayeho gutyo baba bameze nk'abantu bihebye cyane ko bamwe baba baranihebye koko rero nkanjye ntago ndiheba pe ntago ndiheba ndi mukuru ariko sinakiheba ngo kuko ndi mukuru ngo nange n'ubuzima bwanjye oya njye ndakikunze ndacyashaka kubaho niyo mpamvu rero abo bakobwa nabo rwose ntago ari byiza kuba wakumva ko ubuzima bwawe wabushyira mu kaga ubibona ngo kuko n'ubundi uzapfa ntago uzi igihe uzapfira rega ushobora nese uzi ute kutazageza imyaka 80 ariko ugiye kwiyahura uri umwana ufite imyaka 20 ngo nuko n'ubundi uzapfa oya ntabwo aba ari byiza rwose ugomba gutegereza icyo Imana yakwandikiye. Aka kanya twari tubona imiryango y'abantu babuze ababo twabonye umukobwa wo mu karere ka Gasabo tubona famiye papa w'umwana waburiyemo hari kuri Kazungu nanone abantu bavuga ati se abantu Kazungu yishyura ko imibiri yabo wenda dukeneye kuzashyingura ibyo byose
ntitubibone uvuga iki ku bantu babuze ababo kubera kazungu kandi bagirirwa n'amahirwe kuba bashingura abana babo bishwe na kazungu Denis Shanje ikintu bari abantu nababwira n'ukuri n'ukukomeza bakihangana nanje bira bintu nagomba numva ko ari ibintu biragoye no kubyumva cyangwa no kubyakira kuba wumva umwana wawe yapfa kuriya n'umushingure n'unabona umubiri we ni ibintu bibabaje cyane bakomeze bihangane rero ababonye ababwo nabo ni amahirwe bagize yo kubashingura ego nicyo ngiye nababwira abantu tukara kumusoza abantu baravuze ati nubundi ndari nubundi ndani ndaya kuba warajyaga kwa kazungu ukajya gusamana nawe kubera amafaranga n'indonke tibura barabapfuye n'indaya kandi ari giye wasanga wenda hari abo bahuzaga cyangwa nawe wahuye nawe wenda uticuruza cyangwa utari indangagiye kugugura ugasanga abantu bavuga ati bara n'ubundi bapfuye bari ndani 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 n'indaya ndaya bikwiye gupfa komantere kuri abo bivuga ati tunasoza buriya niyo mpamvu bajya bavuga ngo umuntu wese bashishikariza nk'abantu gukora cyangwa urubyiruko gukora mu by'ukuri reka wenda indaya ziba zahisemo umwuga nyine wo gucuruza ibyo bafite bwo no gucuruza imibiri yabo ariko abaye afite mu by'ukuri ikindi kintu acuruza ku ruhande ntago uwo mwanya yajya wubona buryo wo kujya gucuruza umubiri urumva nimba umuntu muhuriye mu kabari ntago muziranye nawe uraho uricaye ngo utegereje umuntu muri butana akaguha 10,000 cyangwa 5,000 cyangwa 40,000 ingahe icyo gihe nyine ni risque kuko ntago uzi umuntu mujyanye uwo ari we mu by'ukuri ariko iyo ufite akandi kantu kaguhuza njye nitangaho nk'urugero ni mpamvu ngiye kazungu tutakundaga guhura ngo mbe twagenda umwanya munini nuko nabaga njyewe mfite ibyanjye mugiyemo bigatuma we namuha umwanya munini nabyo bintu by'amafaranga yambwiraga ntabwo nahitaga mbyizera nimba njye naburaye cyangwa mbwirirwe nare nkaba meze neza mfite 5,000 mu mufuka ibyo byone kuri njye mba numva ari umuti kuba rewo waza ukanwa ariko ushaka ngo nkugiye kuma amafaranga ntabwo njye bijya bihura ego turashoje none ugira ubutumwa utanga ku bakobwa bagenzi b'umwihariko uvuga ati ngiye kanaka gutya wenda abakobwa bagenzi banjye dukwiye kumenya gutya na gutya no kwitwara gutya na gutya kugira ngo bamwe bagira n'isanamitima cyangwa bahinduka ku byo barimo bitari byiza oya njyewe ikintu nababwira numva cyane abafasha ni ukuba umuntu wese yakoresha ubwenge afite koresha ubwenge ufite make ufite cyangwa se nimba warakoze n'ubwo burayi ayo make ufite mu gihe ukiriho shaka ikindi kintu yakoresha va mu mwuga w'uburaya kubera umwuga w'uburaya burasi na mwiza unashajisha vuba ariko buriya shaka ikintu make wakuyemo yakoreshe buriya bari abantu bacuruza niyo yaba acuruza udukesi tungahe tw'inzoga buriya ababayeho neza ntabwo waba ugiye kumera nk'uwo mwicanyi kuko icyo cyaha cyavuye muri iki gihugu cyacu ariko ku bwanjye rwose numva yuko yava ku isi agashaka ahandi hantu ajya kuko numva adakwiba muri sosiyete nyarwanda kuko muri iyi myaka tugezemo ntabwo nzi ko umuntu waba muri sosiyete nyarwanda akwiriye kuba kimeze kuriya ni ukuri muze ndakubaza ikibazo nk'umuntu mukuru hari abavuga yuko ubwicanyi hari igihe biba uburwayi nk'indwara yo gutuba amaraso ubaye gushaka kwica abantu byo gushimisha byigeze bibaho na kera na kuri imyaka y'ubukure ufite cyangwa n'ubwa mbere wari ubonye icyo kwica ni ryo jambo ngira ngo ntabwo ryaje nk'uko wabivuze ngo mu 1994 ibyo byabayeho ariko bakabirwanya ibyo rero n'ubundi bazakomeza babirwanya kuko ni ikintu cyabayeho kuko turi abantu ariko hari n'ubwicanyi ndengakamere icyo rero umva ko ni ikintu gitangaje cyane kandi gihungabanya buri gihe kibaye niho bagomba kugerageza ukuntu bakirwanya byaba na ngombwa nk'uwo muntu akaba yava muri sosiyete atari no kumwica cyangwa inaka niyica kuko rya muntu wica yabona byamurenze nawe akiyica uretse yuko numva ko kwiyahura birahanwa ariko nk'uriya muntu rwose yakoze ibintu by'amahano biteye isoni hari abavuga ko habayeho uburangare ku bijyanye no gukurikirana icyaha kiriya ngira ngo na bamwe mu rwego rw'igihugu ubugenzacyaha bose baranemera bavuga ati habayeho gusana haba uburangare wenda nyuma inzego ziza gukora ibyo zishinzwe ariko mu by'ukuri harononekaye umubare munini w'abahitanwe cyangwa se w'abapfuye muri buriya buryo uratekereza iki ku kuba byarageze aho abantu umwe kugera ku 10 na bicwa bitaramenyekana ku bwawe nk'umuturage njye siravuga ngo bararangaye kuko buri inzego zibishinzwe nibo bari bakwiye kubigaragaza bakanabivuga kurangara ibyo ntabwo nabivuga kuko navuga nti wenda yaciye abantu mu ryahumye ndebye ukuntu yicaga abo bantu
nkabanzi ko ntacyo bapfaga nkabanzi neza yuko isi ukuvuga ngo yarabaryaga wenyine akabarangiza aho yabarya akabarangiza ntabwo yabarangiza ngo bakiri hariya gihe numva ko hari ikindi kintu bafatanyije ndetse ndakeka nkurikije n'ibyo bavuga urebye ukuntu hahanze kuri iyi si imeze hari abantu ngo bagende bakagura ibihimba by'umubiri imyuki y'abantu ntibashobora kuba afite abandi bakoranaga abana bicuruzana nawe gihe niyo mpamvu mvuga nti bakurikije isesengura rihagije bagakora iperereza rihagije uriya muntu sinibaza ko biriya bintu ari wabikoraga wenyine ni ukuri ndakubwiza ukuri muze utekereza iki kuri nyirinzu iriya nzu yaracumbitsemo byagaragaye yuko hari hashize hafi umwaka atabona ubwishyu waba ufite inzu ukodesha bikamara igihe kingana kuriya umupangayi waba utaramugeraho ngo apfishyure ubura umutekereza iki ibyo bintu bindi birashoboka hari abantu nabo bagira impuhwe wenda akaba atanahatuye wenda akaba azi no kubeshya ibyo birashoboka byo sinabijya impaka hari n'abamuramwe n'imyaka ibiri ndetse yajya kuvuga akavuga ati mvira mu nzu wigendere nushaka ntunyanyishyure nabyo birashoboka ibyo rwose binjiyeyo mu buryo bwo kuba bashaka akazi ariko hakaba n'abandi bagaragara binjiyeyo mu buryo twakita nk'ubumarayo iby'inzego z'iperereza uratanga icyo kutumwa ku bana b'abakobwa bashobora kumenyana n'abagabo cyangwa bakwiye bagashishoza kuko ikintu cyo navuga cyane cyane si hariya gusa njye nkunda guca hariya ndi mu modoka ndiho ngenda kuko ntuye ahantu bita ku gisozi nagira ahantu bita ngo kwa bongi ugasanga moto ziraparitse mu gitondo zihagaze hariya inzego z'umutekano zirahari nimba se yinjiza amadovize akinjiza igihugu ibyo rwose sinzi ahubwo bakwikema cyambe n'ukaza umutekano n'ababyeyi n'ukugira inama ababyeyi babo n'ukugira inama abana babo kugira ngo barebe byibura kuri urubyiruko rw'iki iki gihe rukwiye kwikubita agashyi kuko birarenze muzagenda ahantu bita ngo ni muri ngo zimba ngo za ntuziriya za Kabeza bita muri za koridoru ukavuga na hariya hose mu ntuza hariya kwa babonge n'ahandi mbona mu mujyi kuko iyo turi mu modoka turayibona icyo kintu rwose cyo nasabaga yuko inzego zishinzwe umutekano zikwiye gukubira hakiri kare byanashoboka rwose na turiya tubari bagera kuri bakadufunga kuko biteye isoni inzego zishinzwe umutekano ntekereza ko zitakumira uburaya wenda kuko n'akazi gakorwa ku bw'amahitamo ya nyirako ahubwo ni nko kugira inama indaya cyangwa se abakobwa sinabita ngo ni indaya cyangwa se abakobwa cyangwa se n'izindi nzego zose zigafatanya zose ari numva ngo minisiteri zindi zibishinzwe zikareba icyo zakora kugira ngo bareho ukuntu byibura ikintu nka cyagabanuka murakoze cyane.